Ngiye kubasuhuza mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Ndagira ngo mbifurize umugisha w'Imana muri uyu mwanya tugiye kongera gusangira ijambo ry'Imana. Ndagira ngo mbere yuko dusoma ijambo ry'Imana tubona mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo bwanditswe na Matayo, tubanze dusenge. Imana nyir'ijuru n'isi, turagushimira kuri Imana nziza, Imana y'urukundo, kandi turagushimira ko umugambi wawe ku mwana w'umuntu ari mwiza. Turasenze dusengera uyu mwanya, dusengera ubutumwa bwiza, twisengera natwe kugira ngo ukomeze kudufasha. Turagushimiye ko ubyumvise kubwa Yesu Kristo umwami wacu. Amen. Ijambo tuganira uyu munsi turaribona mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo bwanditswe na Matayo. Igice cyaho turasoma duhereye ku gice cyaho cya 17, umurongo waho turasoma uwa 17. Yesu aramusubiza ati, yemwe abantu b'iki gihe biyobagiza batizera, nzageza he kubana namwe? Nzabihanganira ngeze ryari? Nimumunzanire hano. Yesu aramucyaha dayimoni amuvamo, umuhungu ahera ko arakira. Maze abigishwa begera Yesu biherereye bati, niki cyatumye twebwe bitunanira kumwirukana? Arabasubiza ati, nukwizera kwanyu guke. Ndababwira ukuri yuko mwaba mufite kwizera kungana n'akabuto ka sinapi, mwabwira uyu musozi muti va hano ujye hirya, wahava kandi nta kizabananira. Ariko bene uwo ntavanwamo n'ikindi keretse gusenga no kwiyiriza ubusa. Amen. Aya magambo dusomye, ndagira ngo tuganire ku ijambo rivuga ngo ibanga ryo kutananirwa. Ibanga ryo kutananirwa. Iyo dusomye ubu butumwa bwiza tubona ko hano hari abantu bari mu murimo ariko bananiwe. Muri iki gice cya 17 tuhabona abantu twashyira nko mu byiciro bitatu. Icyiciro cya mbere ni icyiciro cy'umuntu urimo abadayimoni. Umubona ku murongo wa 14, aravuga ngo bageze mu bantu, umuntu araza aramwegera amupfukamira, aramubwira ati, mwami, babari umuhungu wanjye kuko arwaye igicuri kiramubabaza cyane, kuko kenshi cyane kimutura mu muriro no mu mazi. Namuzaniye abigishwa bawe ntibabasha kumukiza. Igice cya kabiri ni igice cy'abigishwa bananiwe. Abigishwa bananiwe. Igice cya gatatu ni igice cy'abari kumwe na Yesu bafite ubushobozi bashoboye. Aha rero nahabonyemo ibanga rikomeye, kuko hano turabona ko abigishwa ba Yesu barananiwe. Murongo wa 17 Yesu yaravuze ngo ni abantu bariyobagizaga bari abantu. Hanyuma mu murongo wa 18 Yesu yacyashye dayimoni, yanesheje umwuka wari muri uriya muntu twavuze wo mu cyiciro cya mbere wari urimo abadayimoni. Amaze gucyaha dayimoni avuyemo agiye, ngo abigishwa ba Yesu umurongo wa 19 begera Yesu biherereye bati, niki cyatumye twebwe bitunanira kumwirukana? Arababwira ngo ni ukwizera kwanyu guke. Aravuga ngo yaba mwari mufite kwizera kungana n'akabuto ka sinapi, mwajya mubwira imisozi ngo va hano ujugunywe hirya kandi wahava. Aravuga ngo kandi nta kizabananira. Hano rero niho nakuye cyangwa se nshaka ko tuganira ibanga ryo kutananirwa. Abari bananiwe ni bande? Impamvu bananiwe ni yihe? Abari bananiwe ni abigishwa cyangwa se ni intumwa za Yesu n'abigishwa 9 bari abigishwa ba Yesu, ariko barahawe n'ingano, bari 9. Mu murimo rero bakoze, bahawe umuntu, bazaniwe umuntu urimo abadayimoni, barabwirwa ngo turamuzanye no muntu afite uburwayi bumeze gutya. Uyu mudayimoni amutura mu muriro, amutura mu mazi, amutura ahantu hose habi. None turifuza ko mwadufasha nk'abantu b'Imana uyu mudayimoni mukamwirukana. Baragerageje, ntabwo bigeze bamubwira ngo oya, ko tutari kumwe na Yesu ntabwo twabishobora. Ahubwo bakoze ikintu gikomeye kibi cyane, cyabaviriyemo kunanirwa gukomeye, gukora bonyine, gukora batari kumwe na Yesu. Iyo ukora utari kumwe na Yesu, umusaruro ni ukunanirwa ndetse bikomeye. Barirukanye aba bantu, nagerageje kubatekerezaho. Ni bande ubundi aba bantu birukanaga uyu mudayimoni? Ni bande aba bantu bituriye kuri shitani bayirukana uyu mudayimoni ukaze umeze utya? Ni bande? Narasomye ngerageza kubareba n'imiterere yabo, mbona n'abantu mu by'ukuri bari bananiwe. Reka duhere kuri Yuda ari mu bari basigaye hasi batajyanye na Yesu, kubera ko Yesu yari yagiye ku musozi gusenga. Ariko bano bigishwa 9, zino ntumwa za Yesu 9 zisigara hasi, ariko ntizanasigara yenda ziruhubutse,
gusigara ubwacyo ni icyaha gikomeye. Gusigara uri umuntu wahamagariwe kubana na Yesu. Twisomye mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Mariko ibice 3:16, hatubwira ko yari yarabahamagaye, yari yarabatoranije kugira ngo babane. Rero barananiwe ndetse cyane. Bamaze kunanirwa rero bakorwa n'isoni kuko uyu wari ufite abadayimoni yari kumwe n'uwamuzanye. Aravuga ngo ndaza kubarega kuri shobuja. Kuko Yesu yari yaraye ku musozi ari kumwe na Petero na Yakobo na Yohana, barara bari mu bihe byiza barimo basenga. Hanyuma bano bandi basigaye bagerageza kwirukana abadayimoni biranga. Reka turebe abari basigaye. Uwa mbere ni Yuda. Mu by'ukuri Yuda tumuziho ko yari umuntu mubi, yari umugambanyi, yari umugabo mubi cyane w'umujura, niko na Yesu yavugaga. Yari yasigaye. Rero ntabwo wakurikira Yesu uri umujura, uri umugambanyi, uri umuntu mubi ngo uzashobore kwirukana abadayimoni. Yuda rero ari mu basigaye birukana abadayimoni, arananirwa biranga, arananirwa mu buryo bukomeye. Uwa kabiri mu bari basigaye harimo uwitwa Toma ni umugabo uzwi muri Bibiliya mu kintu azwiho. Ntabwo yizeraga. Yesu yaramubwiye ngo hahirwa uwemera atabonye, hahirwa uwizera atabonye. Ariko Toma yagiraga n'ikindi kintu gikomeye kibi cyane. Iyo usomye mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo bwanditswe na Yohana 14, hatwereka ko Yesu yabwiye abigishwa be ngo ntibahagarike imitima, bizera Imana nawe bamwizere. Aravuga ngo mu rugo kwa Data hariyo amazu menshi, ngiye kubategurira ahandi, nzagaruka mbajyane. Hanyuma Tomo aramubaza ngo ntabwo tuzi inzira izatujyana mu ijuru, inzira ntituyizi. Mu magambo make uyu mugabo wari wasigaye ntabwo yari azi inzira ijya mu ijuru, kandi we wasigaye akora. Birababaje cyane kuba umuntu nk'uyu yagaragara ko ari umuntu ukorera Imana ariko atazi inzira ijya mu ijuru. Biratangaje cyane. Hari abantu benshi, hari amadini menshi ku isi atazi inzira ijya mu ijuru kandi akitwa ko akorera Imana. Birababaje ndetse biteye agahinda. Uyu mwuka n'uyu munsi urahari, kuba umuntu atazi Yesu akamuhamya atamuzi, akamuvuga atamuzi. Iyo usomye ijambo ry'Imana mu Byakozwe n'Intumwa, hari abagabo bitwa abahungu bene Sikewa n'abahungu 9 ngo birukanaga dayimoni mu izina rya Pawulo, mu izina rya Yesu wo Pawulo avuga. Aba nabo barananiwe, dayimoni zarabasimbukiye zibagirira nabi, barananirwa bakorwa n'isoni. Undi muntu wari wasigaye hariya mu kibaya ni uwitwa Filipo nawe yagiraga ikintu cyo kutamenya ubutatu, Trinite. Ntabwo yari azi ubutatu. Yesu avuze ariya magambo navuze, avuze ati ngiye kubategurira kandi nzagaruka mbajyane. Filipo yaravuze ati databuja, hari ikintu tutazi kandi dushaka ko utubwira utaragenda, utaratandukana natwe. Twereke Data wa twese biraba bihagije. Yesu aravuga ngo Filipo, nabanye namwe iminsi ingana itya, ntabwo wari bwamenye? Ntuzi kumbonye wabonye Data? Uyu mugabo utazi Yesu, utazi ubumana bwa Yesu, niwe wari hasi mu kibaya yirukana abadayimoni. Biragaragara rero niba utazi Yesu, niba umuntu atazi Yesu, ntabwo yatsinda Satani, kubera ko Satani tumutsindisha izina rya Yesu, tumutsindisha kumenya Yesu Kristo umwana w'Imana. Rero bananiwe kubera ko batari bashyitse. Mu yandi magambo, undi mu bandi bantu bari basigaye harimo witwa Andereya ari mu bantu nawe utaragiraga umutima mwiza. Igihe Yesu yatuburaga imigati, Andereya ari mu bavuze ngo nta kintu twabona cyo guhaza aba bantu. Mu magambo makeya twamwita nk'umunyabugugu. Nawe yari mu basigaye. Harimo undi witwa Natanayeli, Baritelomayo, niwe witwa Baritelomayo. Uyu Baritelomayo yagiraga umwuka wo kutemera, wo kubanza kureba umuntu akamwemera ari uko abona bahuje, cyangwa se mu yandi magambo ni umwuka urobanura ku butoni. Kuko igihe babwiraga Natanayeli ko Yesu wahanuwe n'abahanuzi yaje, yaravuze ngo mbese hari ikiza cyaturuka i Nazareti. Mu yandi magambo yagiraga umwuka wo kwemera abantu bitewe n'akarere n'agace, umwuka w'amacakubiri. Aba bantu bari bafite umwuka mubi tudashobora kurondora muri uyu mwanya mutoya tuba dufite ngo turebe bano bantu ibibazo bari bafite, kandi barahishe. Harimo n'abandi yenda umuntu atakwirirwa avuga. Muri bariya abantu bose ushobora kugenda ubona bari basigaye. Ikosa rikomeye rero rikomeye ni ugusigara, ariko igikomeye cyane ni ugusigara bishushanyiriza mu murimo. Pawulo yandikiye Abaroma mu bice 12:1 avuga ngo bene data ndabinginga kubw'imbabazi z'Imana mutange imibiri yanyu ibitambo bizima byera bishimwa n'Imana, niko kuyikorera kwanyu
gukwiriye, kwitanga ukiha Imana. Rero bagerageje kwirukana umudayimoni arabananira, barananirwa pe. Bamaze kunanirwa, Yesu abaraje. Yari yaraye ku musozi. Mu bice 12 umurongo wa mbere hatugaragariza ko bari baraye ku musozi babona Yesu mu buryo budasanzwe, babona ubwiza bwa Yesu mu buryo budasanzwe. Ubwo ni Petero, Yakobo na Yohana. Barara mu mayerekwa, barara mu mvugo imenyerewe, ni mu mavuta, bari mu mavuta. Bamanutse rero ngo bahasanga ikimbirane riri hagati y'umupagani ufite abadayimoni na ba bantu bitwa abantu b'Imana bananiwe kwirukana, bananiwe gukora inshingano zabo. Noneho uwo mugabo ahita bakoza isoni, aravuga ngo, abwira Yesu, afata ijambo aravuga ati, nazanye umwana wanjye kandi ameze nabi, ararwaye, namuzaniye abigishwa bawe ngo bamwirukanemo uyu mudayimoni, none yabananiye. Yesu avuga amagambo akomeye mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo 17:17, yemwe bantu b'iki gihe biyobagiza batizera, nzabihanganira ngeze ryari? Nzabana namwe ngeze ryari? Ahita cyaha umudayimoni ku murongo wa 18 ngo dayimoni aragenda. Amaze kugenda 19 ngo bakora inama, baravuga ngo reka tujye kubaza Yesu kuki byatunaniye. Yani magambo, bananiwe ariko batanabizi, bari bazi ko bari bubishobore, ariko Yesu arababwira ngo icyambere, ntabwo mwizera. Cya kabiri, muriyobagiza. Cya gatatu, ntabwo musenga. Kuko yaberetse ko impamvu batamujyanye nawe ku musozi ariyo yatumye bananirwa. Kugira ngo rero we kunanirwa muri uru rugendo, we kunanirwa mu byo ukora, umurimo w'Imana, ibanga ni iri. Rya mbere ni ukubana na Yesu. Kubana na Yesu. Yesu ashaka ko mubana. Mu bintu Imana ishaka ku bantu ni uko babana. Muri ibyo yaravuze ngo icyo Yesu ashaka ni ukugendana nawe, ngo yikirize abarushye bamuteye umugongo. Rero Yesu arashaka ko mubana. Twabisoma mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Mariko igice cya 4 umurongo waho wa 13 haravuga ngo, bukeye azamuka umusozi, ahamagara abashaka baza aho ari, atoranyamo 12 bo kubana nawe ngo abone uko ajya batuma kubwiriza ubutumwa bwiza, abaha ubutware bwo kwirukana abadayimoni. Bibiliya yavuze ngo azamuka umusozi, atoranyamo abashaka bo kubana nawe. Ibanga rya mbere ryo kutananirwa ni ukubana na Yesu. Kubana na Yesu niryo banga rya mbere. Ibanga rya mbere ryo kutananirwa ni ukubana na Yesu. Ababanye na Yesu ntabwo bigeze bananirwa, kuko Yesu yaravuze ngo nta kizabananira. Nubana na Yesu, ugakundana na Yesu, uzashobora. Indirimbo y'108 igitero cya 2 aravuga ngo, ndi umukristo, ndi umutabazi, mu ntambara ndasana n'ibyaha, ariko mfite umugabo, ni umwami Yesu, nitubaha nzahora nesha. Abakristo, abizera, dusabwa guhora tunesha. Kunesha Satani, kunesha abadayimoni, kunesha isi, kunesha umubiri, kunesha ibitera ibyo ari byo byose. Ibanga Paulo yaravuze mu ba Filipi igice cya 4 umurongo wa 13 ngo, shobozwa byose na Kristo umpa imbaraga. Kristo arahari kugira ngo agushoboze. Abantu benshi bajya bavuga ngo turi mu bihe by'imperuka, kandi ni nabyo, turi mu bihe by'iminsi y'imperuka, ariko bakibagirwa ijambo Yoweri yahanuye ngo, nzasuka mu minsi y'imperuka, nzasuka umwuka wanjye ku bantu bose, abasore, abakobwa, abasaza, abakecuru, abagaragu n'abaja, nzabasukira ku mwuka. Iyo usomye ibyakozwe n'intumwa igice cya 2, itorero rya mbere bashoboye ibintu bikomeye, bashobojwe n'Imana kubwiriza ubutumwa bwiza no kwera imbuto, bakabwiriza ubutumwa basa nabwo. Ubundi iyo witegereje umuntu wananiwe, kizakubwira umuntu wananiwe ntabwo asa n'ibyo avuga. Avuga ibintu ugasanga ibyo avuga ni byiza, ariko ibyo akora ntabwo basa. Rero umuntu ushoboye, umuntu Imana yashoboje, asa n'ubutumwa bwiza, aba yarabaye impumuro. Ntabwo abwiriza ubutumwa gusa, ahubwo asa nabwo, asa na Yesu, kuko Yesu abari muri we, Paulo yavuze ngo ibyo nkora ntabwo ari jyewe, ahubwo ni Kristo uriho muri jye. Rero iyo ubana na Yesu aragushoboza. Muri iki gihe abantu murasabwa kubana na Yesu kugira ngo mushobore. Icya kabiri no gusenga. Bavuze ngo bene uwo mudayimoni ntavanwamo n'ikindi kiretse gusenga no kwiyiriza ubusa. Gusenga ni ibanga rikomeye ryashoboje itorero. Itorero rya mbere ryagiraga ibintu 4
byabashoboje. icya mbere iyo usomye mu byakozwe n'intumwa bice 2:42 haravuga ngo bahoraga bashishikariye kumva iby'intumwa zigishaga, bakundaga ibyanditswe byera, bakundaga ijambo ry'Imana, ku manywa na nijoro bakumva ijambo ry'Imana, ngo bakanarishishikarira bakarikunda cyane. Ibyo rero byatumaga ijambo ribashoboza. Ijambo ry'Imana ni umutsima w'ubugingo. Ijambo ry'Imana ritera imbaraga z'umwuka z'imbere. Ijambo ry'Imana rituma umukristo atsinda Satani, kuko ni isasu, ni amasasu turashisha Satani. Satani tumutsindisha ijambo, tumutsindisha ibyanditswe byera. Kandi ijambo ry'Imana ryarabezaga, rikabagira beza, bagasa na Yesu. Iyo usomye mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana mu gice cyaho cya 15:3, Yesu yaravuze ngo mumaze kwezwa n'ijambo nababwiye, mugume muri jye nanjye ngume muri mwe. Ijambo ry'Imana rero niryo ridutunganya rikaduha kumera nk'Imana, kumera nka Yesu. Bagiraga rero ikintu cyo gukunda ibyanditswe byera, ariko bakagira n'abababwiraga ibyo byanditswe. Intumwa za Yesu nta bindi bavugaga, ni ibyanditswe byera. Icya kabiri, ngo bakamanyagura umutsima, bagakunda igaburo ryera, ifunguro ryera, ameza y'umwami, byose ni inyito tukunda kwita igaburo ryera. Ngo bakajya ku igaburo ryera bakibuka urupfu rw'umwami, bakabwirwa amagambo avuga ku mibabaro ya Yesu, bakayumva, bakinjirwamo izindi mbaraga zo kwibuka urupfu rw'umwami wacu Yesu no kurugenderamo. Icya gatatu, ngo bagasangira. Bagiraga ikintu cyitwa urukundo rwo gusangira ibyabo, nta wimaga undi, bose barasangiraga, nta mukene wabagamo. Uwabaga afite ikintu yanezezwa no kuzamura mugenzi we, kumukura mu kibazo. Ngo bagiraga ikintu cyitwa kuzamura umuntu, ukamukura mu kibazo ukamwubakisha ibikorwa byiza, cyo barakigiraga. Icyanyuma, ngo bagakunda no gusenga Imana, bagasenga Imana, barasengaga cyane, ndetse imbaraga z'Imana zikamanuka. Rero iyo usenga Imana ni ibanga rikomeye ryo kutananirwa. Ikindi ni ukugira intumbero, ni ukugira iyerekwa rihoraho. Pawulo yaravuze ngo ndamaranira gufata icyo Kristo yamfatiye. Mu rwandiko yandikiye Abafilipi yaravuze ngo ndamarana, ndimo ndamarana, ndagira ngo mfate. Yarebaga kure, yatumbiraga ingororano. Iryo ni ibanga rikomeye, iby'amaso atigeze abona. Mu rwandiko yandikiye Abakorinto rwa mbere ibice 2:9, nk'uko byanditswe ngo iby'amaso atigeze abona, iby'amatwi atigeze yumva, ibitigeze byinjira mu mutima w'umuntu, ibyo Imana yabibikiye abayikunda. Batumbiraga ingororano bazagororerwa, batumbiraga ingororano, bakavuga ngo Imana yaduhamagaye izatugororera. Isi bari barayikuyemo amaso, barebaga mu ijuru. Mu rwandiko yandikiye Abafilipi yaravuze mu bice 3:20, yaravuze ngo ariko twebweho iwacu ni mu ijuru, niho dutegereje umukiza akazava. Iryo ni ibanga rikomeye. Muri iki gihe uzasanga abantu Yesu baramukuyeho amaso, batakimureba, batakimwitayeho, batakimuhanze amaso. Ariko muri ibyo yaravuze ngo ujye umuhanga amaso, ajya arinda umutumbiriye ku manywa na nijoro. Rero Yesu aje arababwira ngo impamvu biri gupfa, abasobanurira neza, ariko icyiza kirimo yongeye kubaha amahirwe ya kabiri. Yesu arashaka kuguha amahirwe ya kabiri nubwo wananiwe, ariko arashaka kugukopeza ibanga kugira ngo we kunanirwa, kandi Imana yiteguye kubigushoboza. Ndagira ngo dusenge dusoze, ariko niba warananiwe Imana yiteguye kukubyutsa. Ijambo ry'Imana muri mu buhanuzi bwa Yesaya 40 uhereye ku murongo 27 ugakomeza, ubonamo amagambo avuga ngo Imana niha intege abarambiwe, kandi utibashije imwongeramo imbaraga. Abasore b'imigenda bazagenda bananirwe, baruhe, bacogore, ariko abategereza Uwiteka bazasubizwamo imbaraga nshya. Imana igusubizemo imbaraga nshya muri ibi bihe bya COVID-19 no mu bindi bihe bizaza. Imana yacu iguha imbaraga zo kutananirwa. Abantu benshi barananiwe, niko muri mugihe yavuze ngo kandi abantu benshi barananiwe kumutegereza. Imana ibakanguze bya bimenyetso. Shuti, menya ibanga ryo kutananirwa kugira ngo uneshe mu izina rya Yesu. Amen. Gira ngo usengere. Imana Data wa twese uri mu ijuru, turagushimira ko ari wowe intege abarambiwe, kandi umuntu utibashije umwongeramo imbaraga. Sengeye abananiwe, abamaze kuryama, bamaze gusinzira, abari mu bitotsi byinshi, ubakanguze imbaraga z'ijambo ryawe. Ubahe ku mbaraga z'umwuka wera kugira ngo bakomeze urugendo. Turagushimiye ko byumvise, kandi turagushimiye ko bikoze.
yambaje mu izina rya Yesu, amen.